Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 10. Amazina y'intumwa 12. Ahamagara abigishwa be 12, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Amazina y'intumwa 12 ni aya: uwa mbere ni Simoni witwaga Petero, na Andereya mwene se, na Yakobo mwene Zebedayo, na Yohana mwene se, na Filipo, na Barutolomayo, na Toma, na Matayo umukoresha w'ikoro, na Yakobo mwene Alufayo, na Tadayo, na Simoni Zirote, na Yuda Isikariyote ari we wamugambaniye. Abo 12 arabatuma, arabategeka ati: ntimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'Abasamariya, ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isirayeli. Nimugende mwigisha muti: ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Mukize abarwayi, muzure abapfuye, mukize ababembe, mwirukane abadayimoni. Mwaherewe ubusa, namwe mujye mutangira ubundi. Ntimujyane izahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mifuka yanyu, cyangwa imvumba y'urugendo, cyangwa amakanzu 2, cyangwa inkweto, cyangwa inkoni, kuko umukozi akwiriye ibimutunga. Ariko umudugudu wose cyangwa ibirorero icyo muzajyamo, mushakemo uwo muri cyo ukwiriye, abe ari we ubacumbikira, mugeze aho muzacumbukurirayo. Nimwinjira mu nzu, mubaramutse. Inzu nibikwiriye, amahoro yanyu ayizemo, ariko nibidakwiriye, amahoro yanyu abagarukire. Kandi nibanga kubacumbikira cyangwa kumva ibyo muvuga, nimuve muri iyo nzu cyangwa muri uwo mudugudu, mukunkumure umukungugu wo mu birenge byanyu. Ndababwira ukuri yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodoma n'i Gomora kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icy'uwo mudugudu. Uburyo intumwa zizarenganywa. Dore mbatumye muri nk'intama hagati y'amasega, nuko mugire ubwenge nk'inzoka, kandi muzabe nk'inuma mutagira amahugu. Ariko mwirinde abantu, kuko bazabagambanira mu nkiko, kandi bazabakubitira mu masinagogi. Bazabashyira abatware n'abami babampora. Muzaba bo guhamya imbere yabo n'imbere y'abapagani. Ariko nibabagambanira, ntimuzahagarike umutima w'uko muzavuga cyangwa ibyo muzavuga, kuko muzabibwirwa muri uwo mwanya, kuko atari mwe muzaba muvuga, ahubwo ari umwuka wa So uzabavugisha. Umuvandimwe azagambanira mwene se ngo yicwe, na se w'umwana azamugambanira, n'abana bazagomera ababyeyi ngo babicishe. Muzangwa n'abantu bose babahora izina ryanjye, ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Niba barenganiriza mu mudugudu umwe, muzahungire mu wundi. Ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli Umwana w'umuntu ataraza. Yesu akomeza intumwa ngo zidatinya. Umwigishwa ntaruta umwigisha, kandi n'umugaragu ntaruta shebuja. Birahagije ko umwigishwa amera nk'umwigisha, n'umugaragu akamera nka shebuja. Niba bise nyir'urugo Belizebuli, nkanswe abari mu rugo rwe. Nuko ntimuzabatinye, kuko ari nta cyatwikiriye kitazatwikururwa, cyangwa igihishwe kitazamenyekana. Ibyo mbabwira mu mwijima, muzabivugire ku mugaragaro.
n'ibyo mwongorewe muzabirangururire hejuru y'amazu. Kandi ntimuzatinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo, ahubwo mutinye ushobora kurimbura ubugingo n'umubiri muri Gehinomu. Mbese ibishwi bibiri ntibabigura ikuta rimwe? Ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gipfe so atabizi. Ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe yose. Nuko ntimutinye, kuko muruta ibishwi byinshi. Umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu, nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Ariko uzanyihakanira imbere y'abantu wese, nanjye nzamwihakanira imbere ya Data uri mu ijuru. Kwikorera umusaraba. Mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinajwe kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe. Abanzi b'umuntu bazaba abo mu rugo rwe. Ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntaba akwiriye kuba uwanjye. Kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntaba akwiriye kuba uwanjye. Kandi utikorera umusaraba we ngo ankurikire ntakwiriye kuba uwanjye. Urengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye azabubona. Ubemera ni njye aba yemeye, kandi unyemera aba yemeye yantumye. Uwemera umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azahabwa ingororano y'umuhanuzi, kandi uwemera umukiranutsi kuko ari umukiranutsi azahabwa ingororano